kuko nzi abantu benshi bino ryo kwituba batabizi ubonye ngafite umwana bitwaye iki ateye inda bitwaye iki bundi giye buraranese nahise nkubitwa n'inkuba none se izirari mbonye ntafite simuzima simuzima arubwa ari kiremba niba ari umugabo atari kiremba akaba umunara yibaberi wahagurutswa ariko nayo zena nibaza none se niba twegwe turabantu ikiremwe muntu ku muntu w'umugabo biragoye cyane ko yatsinda ikigezo cy'umukobwa kamenye ngo ikaze gukurikirana ibiganiro byacu ku Nyange TV show ndetse no kuri Pondi TV show tugusuza uherereye hose uri mu majyepfo y'amajyaruguru ibasazo y'uburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbanze neza ku muri cye gatanu kuri gatanu abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora naho tubasuze twizera ko bameze neza uri Burundi Uganda Kenya Tanzania aho uri hose mu Kinyarwanda reka twizere kumeze neza niba utarameze neza kandi wihangane biraza kuza gushoboka bihinduke umere neza dukomeza abantu bari masisi dukomeza abantu bari murenge tubwire abantu bakomere kandi bihangane isaha y'amatiku ibigeze yo nicanye na punditi nibisanzwe puri uziko umaje kujya ninjira mu matiku neza kandi nari maze iminsi giye ntikundira amatiku giye ndakijijwe ubusanzwe sinzi impamvu imirya amatiku nanyu binzanamo cyane kandi wengo niho hatari itiku bumva wahangayitse nganaremba uranaremba wabuze ikigutunga ubundi pundi tegari tiku oya ubundi hari abantu babiri nshaka kuzahuza mu kiganiro rimwe nkumva ibyabo wowe na Clara umuriro ushobora kwaka oya Clara ari gukosora ingo arimo arakosora ingo kugira ngo zubake neza akuzaga ijambo ry'Imana itubwira ubundi umeze neza miriya ni ukwihangira akazi muvu leta y'u Rwanda idusaba kwihangira akazi kandi niba umukobwa koko ura n'umugore agomba kuba ashaka ikintu cyatunga umuryango nawe akabaho kuko ntago wavuga ngo ira content akora ntigize icyaha kandi ibintu bitagize icyaha mu Rwanda rabikora ukaba ubundi mushingira kuki mubaka itagize icyaha mushingira kuki mubaka itagize icyaha pundi none se bikigize yakaba yidegembya ahubwo nabyo turimo turabyibaza cyatse mwasa kinzego zirangaye oya ntaga ari byo mvuze ntaga ari byo mvuze none ushatse kuvuga iki ahubwo niba ndibaza iyo umuntu atangiye kuvuga ngo ngiye ibyo nimo gukora ntago bigize icyaha ngo ngiye nimo ndashaka ibitunga umuryango wanjye kandi hari birimo gusenya umuryango w'abandi ibi mpankuru ugira ibi neza ubundi itangiye gufata umuntu ugatangira gufata ibyo byose ngo hari ibyahishwe ngiye gushyira ahagaragara iyo ubifite se babitwaye iki ubundi se ushinzwe iki gukosora umuryango nyarwanda agasozi katagirirega abakuru mbese karara ni mukuru muri showbiz oya ntabwo ari muri showbiz ibintu by'umuryango buriya abimenyeye cyane afite uburambe kuko abanesi k'abakecuru batuje minisitiri w'umuryango imushake imuhakaze oya minisitiri w'umuryango ntabwo yagera muri biriya bintu byo ku mbuga nkoranyambaga by'abantu tudafite icyo gukora muri mburamikoro nana zo twagira icyo dukora tugira icyo dukora twazinuka tutikura aya nta muntu w'umugabo utikura ikibazo ni iki ko mutikura bikabinjiriza se ni nko kuvuga ni ukubera yuko nabo tubibwira nabo ubwo abahari bashobora kuba batari bisi cyangwa se bananiwe cyane mu mutwe bashaka ibintu by'ubumara n'ibintu by'udutiku ariko ubundi ari sosiyete ya nzima ifite amafaranga iri bizi ntabwo bino bintu twabivuga ngo babirebe ariko kandi niko nawe utangiye gupompa akazi k'abantu hamwe nawe uzikano akazi abantu gatunze n'ubwa mbere k'ubusa gatunga abantu n'abacuruzi abadanaza amagara yabo ntibatunze imiryango yabo sasa nta kazi akazi karanabavuna cyane karabavuna kandi bagatunga imiryango bakubaka bakazivamo bagashakira ntibanashake bakagendera ko ese ntigatunze imiryango ese nta bantu baroga bakabona amafaranga ese ubwo twagashima umwana wakiga kubaka amazu atunze no kuroga cyane neze pundi ujye ubona ingufu bino bintu bizotwara kugira ngo ikiganiro kijye gusohoka ushatse kumbwira ko ari akazi k'ubusa gute nuko hari content igaragara iteguye nzima idashingiye ku matiku we nishobora kugira icyo uhindura mu mibereho y'abantu atari ukubarangaza no kubajijisha no gutuma baseka no gutuma baruhuka yaba ari ibintu bizima ariko sosiyete nyarwanda kubera ko yimitse nyine imbere amatiku ngo zacanyuma uyabyaye uyateye inda uyabyaje na content y'abantu ngo bukwe ngo abageni bashwanye bari hanze umwe ngaya yakumuriro n'iki byose nawe mbibona ku rugendo aho ibaze none se ntango nzima zihari zubatse zimeze neza kukiza tayizo dusura ngo ture baduhe amabwiriza baduhe inyigisho batubwiye ukuntu zubakwa nazo mwazi zura kandi atikuri ari nago birye ntago byari none nabonye Clara ngo yazanye inzira y'irimbonye ngafite umwana bitwaye iki ateye inda bitwaye iki bundi
Je burarana ese nahise nkubitwa n'inkuba. None se Israel mbonye ntafite simuzima. Simuzima arubwo ari kiremba. Niba ari umugabo atari kiremba akaba umunara yibaberi wahagurutswa. Ariko nayo se ndanibaza. None se niba twegwe turabantu ikiremwe muntu ku muntu w'umugabo biragoye cyane ko yatsindikigeza cy'umukobwa. Iyo bigeze kurangira ngo yahari hasi. Kuvuga rero ngo mbonye ngo yatera inda yego birabyemezwa n'inkiko ariko nanone bishobora ko abantu bashaka kumukubita hasi kuko uko ugenda utumbagira abantu barimo barashakana ukuntu bakumanura abo byacanze benshi cyane cyangwa abo wanyuzeho bikababaza bari bameze neza ukaba wowe uzi neza ko utekanye ufite amavuto size hari aba bari gucira imigambi bagaca ku ntege nke zawe niba Samusoni umugore yaramuturishije nginye zikarangira muri zamfasha nyigisho bigatuma bigaragara yuko umugore yamugushije umusatsi akamwereka ibanga Israel mbonye yaba ari ndo kuba yahangana n'ibyo bigeragezo none se ubundi reka nkubaze biramutse ari byo koko karara bimutwaye yabaho gute eh yabaho gute yasha tuturimo twabokoze utuhe eh ah tuturimo twabokoze agakaraba gacya kuriya mfasha hadacya zitubona dasandwa sa neza muri cyenke ruse gutora misumari n'umucanga na sima wa ufite wakisiga amavuta gacya ariko ye nyine ngiye cyane ndimo kwibaza kuba wazi ugafata umwanya ukavuga ngo ngenje kwicanje kuba gukuri Israel mbonye ateyinda mu byukuri tuvugije ukuri urabyutse mu gitondo witeme gapu wambaye neza n'icyo ushyizeho kamera yawe ngenje kugira ngo Israel mbonye ateyinda Ije bintu birakumara iki biradufasha iki twebwe. Si kintu bimara. Eh. Ku itariki 22 bigeze arabikuza. Biri 22 ajya kubikuza. No no mbonye. Ahita amenya ko inzira arimo zigira umugenzi. Kana akamenya ko nkuko twagiye tubona abantu bose babireba bashindwa abana benshi akanabyemera abagore batandukanye. Tukabona ko abagore bagiye bagirizo mu kurangiza abantu bari bakomeye cyane. Nawe ahita avuga ati niba hari ibyo nkora ahatabona amaherezo sani ngera bizaje hagaragara ariko je mfite akabazo bitabiguhwitura Clara amaje kumera nk'umuntu twavuga ngo n'umwe abantu bashaka kugenda bakubita kuri buri mpande zose n'ubwo ngo twari tujye muri YouTube ninge muri YouTube nahita mfata mu YouTube wa mbere dufite mu Rwanda mbanze mukubite hasi ni tujye muri gospel ndashaka kubanza gufata mu gospel wa mbere mbanze mukubite hasi nabwo buryo bwiza bwo gufata ikibuga mu gihe adafite shema ishushanyije yo kuza mu buryo bwiza urumva ntaga ari umunyamakuru numu content creator numu youtuber kuko ntago nanone bavuga ngo urakora content yo kushyira hasa abantu iyo ntago iba ari content ariko nanone kugira ngo aboneke mu kibuga kuko content yari ishingiye kuri uriya muje n'uri kwivuriza mu birige sabe sinzi nimba ariko bamwita na jose dukomeje ngenda bivuza eh yo sinzi Aga se kunda matiku kandi ukagira karenze mu nwa karushyamagara. Umva ukunda matiku kandi yabigeze mu kuyavuka utangira kugenda ubebera uca ku ruhande. Nuko. Ubuhanga kejo kuzabisubira. Oya mu rubanza. Turi mu rubanza rwa Prince bwa Prince Kid na nabo bakobwa byavuga ko yahohoteye mu rukiko bakoresha amakode MJ VKF VDF. None se urukiko rwawe kuvuga amazina. Jari muri rwo kurengera batanga buhamya. Nese nge batse tukarengera umutekano uburenganzira bw'uvuga. Ndagaho nawe uri muri arengera umutekano wawe. Oya, uvugwa. N'umuryango we. Uvugwa n'umuryango. Tumurengere. Tumwe kode. Nawe muri. Tumwite. Eh. MS. MS. Iyo kode hari kintu itwaye. Okay, sawa. Kuko nawe akeneye privacy nk'umuntu akeneye nuko umuryango we ukomeza ukagubwa neza ukabaho neza nta mpamvu yo kuvuga amazina y'umu victim mu rubanza n'amategeko actually n'amategeko arabihana n'ukuri amuje nuri hariya muri wo kurengera victim mu rubanza kumuhereza code kuri aba ari ibintu byoroshye cyane kugira ngo ubone kurengera uburenganzira bwiwe cyane cyane igihe akirimo gukekwaho kubera ko ntago yarahamijwe icyaha buri wo kuvuga ngo ugiye kuvuga amazina y'umuntu ntaga ugiye kumusezeranya mu murenge niho numvise bahamagara abantu n'inkomoko n'ahavuka n'imyaka n'ibiki hano dukwishe code nta kintu gitwaye wabo tubwira barabizi okay nuko wa content yari ishingiye kuri MS hanyuma iragendererangira konje kuko aho bigeze ubu ntahagaze ngo ari hehe wabona nahaza kirimo kukuzanya utundi azaza kutubwira akugira ngo yaba mugenda no kuri kw'Imana aya ni koko abavuga ko ashaka gukosora umuryango nyarwanda
Kureka dukosora umuntu. Ntabwo nzi niba umuntu umwe ari wifashwa mu gukosora abantu. Satani ko ari umugome. Akushukaga guhururiza. None. Oya uzi ukuntu bigenda. Yasomye igitabo kitwa Secret Church Mafia cya wa mu pastor wahoze akoresha imbaraga zidasanzwe nyuma Imana iza kumwiyereka umuntu muzima. Harimo ahantu paragraph ivuga ngo Sekibi arabanza akakugira umuntu wa danje ariko ukiyanga. None wakiyanga akakwangisha abandi agahita kurangiza nicyo gihemba guha. Iherezo ry'abantu bose bakoresha baca mu nzira zitari nziza cyane riba ribi biranyira nyine wowe ubwawe akurangije. Urumva rero nivuze ngo Satani niko bigenda. Niba ngo nyuma y'uko content yari ishingiye kuri ya mugabo ikagenda ikendera gake gake. Ntabwo irakendera cyameze neza cyane. Iracyameze neza, bora cyari kugusanya izo tumenyetso ngo duhamo adresho. Kandi shaho muri hafi kubera ukuntu nawe ukundi tiko. Oya, giye nkundi ibintu bizima kuko. Abantu rero ndi baransereje ngo nashyize kuri status ngo mvuga ngo none ko natiko yari turatungwa n'iki. Nagira ngo mbamenyeshe ko pundi tini wowe wabizanye birabintu. Bya bintu pundi tini wowe wabizanye. Akavuga ati mujyageze mushake indi tiko tubone uko twiberaho. Ako muvu. Tureke blog. Kano kanya umuntu uri gusinya credit ya miliyari ebyiri muri banki tutavuze. Umuntu uri gushipinga kontineri runaka. Umuntu uri murareba ukuntu credit yazishyura wujuje hoteli akaba yabuze abakiriya. Twaza tukamubwira ibintu bizima akaruhuka. Tuno tuye tumeze nk'akatuntu ubundi. Twebwe turi abantu badafite ikindi kintu bamaze usibye kuruhura abantu bananiwe ariko kadutu umugiye guciteka ko nta muntu umukeneye ikintu cy'ubwenge uzaza kuri YouTube ugikeneye ajya mu ishuri twe ntitura abarimo ikeneye Imana ujya muri church kandi karavuga ko ari mwarimu uje gukosora imiryango nyarwanda kareke urase nishangaze none se hari ani hugira ngo umuryango nyarwanda ko amatiko ibakitse bakosorera umuryango cyangwa abagabo cyangwa abagore mu gikari habaho abantu bakuru mu muryango buryo wari wusugira umuntu mukuru urira umuntu mukuru mu muryango acaba ati warengereye bigenze gutya bagamagara mu muryango akabicita niko bigenda hano ntago bahakosorera none se kamubaze ni imibereho no gufasha kurangaza abantu nyine bagomba kurangara badafite icyo gukora kuko nzi abantu benshi bino ryo kwitubi batabize ntaburahura nabo unamubwira gahita abwira tujye nibiki se bakora ibiki bose uyu se akora iki kwango ngiyengwe nkora ibingore kana cyangwa karata ibyo se bifasha iki bituma ibyo nabyo turohamo uwo muntu rero nago amwereka ibintu byacu ariko nanone umuntu unaniwe umaze gushyira umutwe karuhurwa natwe utamuvanga vanze ubumuye mu cyo wari wamamagara arambwira aba muri Belgique arambwira ngo ariko ko muri ko mbe mutuvanga tuzamenya uko ari ukuru ndavuga nushaho kuri uzajya muri biriya kurimo nushaka gukora amafaranga ugiye uvana phone ukora amafaranga nuko kuri YouTube ze tukucanga cyangwa natwe tubeho araseka yamaze isaha ari guseka ati byo yashaka gushimisha araruhutse ntari ikindi umukiri uramusetse ntabwo umugira inama zatangiye kugira aba barabizize bara nabafunze bamwe hari uwo wakubise baramukomeretsa ukuboko kuravunika yakugira inama umukire nakugira inama umukire gute ariko amafaranga ubona umugira ugatangira kumubwira amafaranga yawe nakwereka uko uyakoresha kuki se utarakoresha yangu utera imbere wasanze umuntu muri hoteli iwe yikoreshereza abantu bafite isura iwozi ubuyi ariko nkoreshemo byana ngo bitwika ngo byitabire ngo iki ngo hazbone akabaki kuki utabikoze ngo bajyane bahagaze wakoze akawuka batwarayo kugweje nawoze ndi kurira ahantu umuntu yari yanjyanyira uguru hari inyamirambo ntari buvuge oya ari kwa kiboga yavuga ariko mujye muri amafuka agira amashati ntago ariho nakabari gafite dutatu byitiranwa kamaze igihe kinini cyane umuntu uhakora ntago wamenya ngo ni umugore cyangwa umugabo ariko abaha inkoko imeza akazana inkoko nyine hagati ya saa saba na saa munani lanchi ni inkoko nta mukobwa w'uburanga nahabonye abantu bakora bameze nk'abari muri kurusi ntabwo amenye niba ari umugore cyangwa umugore none si uwo muntu kuki acuruza ubwo wagenda ugahita umugira inama ngo mva nkwereke ngo no nkwereke ngo ahantu hari utuye turimo ibyana bizima ngo uvanemo nk'abiri ngo ubazane cyangwa ahantu twagiye kurira hariya hafi n'urukiko aha haye ngaho reba ntiwabagira inama ntiwamugira ariko uramugira inama mu kire yaragenda muri zawe umuntu afite akabari mu nzu ye wowe ntabwo ugira na metero ebyiri uracyarwajya naho kuba ugiye kumugira inama nabuze ndeba inkuru y'umuntu wagira inama uriya mu kire w'imuhanga wabona ngo bamwise yamukubita akamumena gangi none kera nawe atinje kubagira inama aye rawe si inama aje gushaka imimereho aha bamwe bashobora kwibaza
bati Israel mbonye numwe mu bantu bashobora kuba bakuzuza BK Arena ikuzura ku gitaramo cyo yateguye cyangwa konseri yateguye kuba utangiye kwishora mu rugamba cyangwa se mu rubanza nabo bafana be bose bangana gutyo ntakuntu ushobora kuba ugiye kwikurira abanzi mu cyahenge kare buri umuntu waje kuri YouTube abazi neza ko nta muntu umukundagira abagomba kuvuga ibishoboka byose kugira ngo abeho neza abone icyagaruka akavuga ejo nabone icyagaruka akavuga ejo umwaka ugashira avuga akabaho ubuzima bugakomeza muri make ushatse kubaho ubuzima bwo kwibomborika ntago waza kuri YouTube wagenda ugakoreho cyenkari waruvuze muri cyenkari hazamo umukiri yugura nubaza gusa ntabwo haza umuntu uje kukujora ngo ufite ngo imisima ya 15 ngo umusima ya 12 ngo ufite ngo sima ngo yamavuta ngingo ntago muri cyenkari haza umuntu wibaraguza ariko kuri comment za YouTube umuntu aragutuka akakwanika mutaziranye ari gukoresha internet ya make ntanu muzahurira cyangwa atanariye abo bantu rugomba kumenya ko uje kuhangana nabo ukabakubita konti tukakubita umunwa kugeza ubonye abukurikira batako cyabakabireka ntago bavuga ngo kuba mbonye uza BK ari na rimwe kabiri akora ibitaramo mu bagara abonye agakuru nyine ntago yabura kuvuga ngo ara araza akarireho kuhera kuri wabona ntiba ntago content ishingiye kukwinaganika yagomba yagomba ya fata kora content yiwe n'acyayikora kabisa operation aracyazikora rwose nta muntu ubyo usimbura undi muvunya ahubwo abantu bagenda bazana udukoryo tutandukanye bakagenda batungurana bakagenda bazana mu wabyita nka innovation kuko yere kwambira ko inkuru ku muntu umwe rimwe ari innovation ni creativity ariko nanone uba wibaza ngamuneza zaba yahe ntago bavuga ngo mbonye ntagarusha imbaraga Samson kandi umugore yamukubise hasi mbonye ni umuntu hirya rega yo gutanga ibyishimo n'abakeneye kwishima none sazishima gute ikindi ntago kuvuga inkuru zindi urabizi kare zikunda no kurangiza ibyamama akenshi inda abagore ubusambanyi nizo zirangiza nizo ziri gushya ubuzima bwa pitidi kwiherezwa bashobora kumukata imyaka nka 25 15 amaze gutanga ingwate ya miliyoni 50 y'inzu afite i Miami barayanze ku nshuro ya gatatu kugira ngo aburana ari hanze barayanze izo nkuni barakiri nibyo afungiwe kwisose nakuvuga ngo Platini mu Rwanda nuko byagenze kuri gatanya Bruce Melody bajyanye no kubita hasi ariko Diane buri munsi uko inzara imyishe aravuga ati none ngiye muri uko ashonje Diane uko ashonje ahita avuga ati burya ngiye kujya ku muri rimwe aho kucyata kijyana cyakire akijyane birangire bagi karasifiye bakusikiriza akijyane ukiko ruhita rubyanzura birangire bive mu nzira inzara yamwice inzara imwice buri Diane yahise mu bwenge buri nawe ni umuvuno mwiza uri umuvuno wa Diane ni atari fakwa Bruce Melody abyemera ku mwana ruho harantu se yabyemeye cyangwa bihakane ariko ubundi rega yanavuze ngo ibintu by'umugore sinshaka kwivuga abagore ni abagaciro no ubundi rega baze ngubwire iyo arimo gushaka ikimenyetso guceceka burya ni ikimenyetso cyo kwemera iyo umuntu akubarira ikintu ugaceceka kandi uri nyiracyo cya umeze ngo wakemye baravuga ngo kino dimo konsa utavuze ijambo aba yemeye none se ubwo ikibazo mfite ikibazo mfite ubona Diane ya ntwaro yo kuvuga ngo arajya mu kurega aragira gutwa cyatabikora aramutse agiye kubikora byajya mu nkiko bigasobanuka bikarangira niba Bruce Melody ari uguhanwa cyangwa se niba gucibwa uburyo cyangwa mba kuzajya atangiriza y'umwana bikarangira bikava mu nzira ariko hariya niho Diane yungukira Bruce Melody bashobora kumubwira tuzajya utanga 200,000 wenda ku kwezi sibyo cyangwa 200,000 cyangwa 200,000 ku kwezi kwaro twabonye uvuga ko yabona 30 na venida barebye ubushobozi bwawe bagwita ubwo tugiye ntago narenza 15 uko nubundi nkorera atarani urabyumva bakareba kandi bagakorodita bagasanga uko niko bimeze sibyo kubera ko barareba bagasanga nta kintu winjije nta kintu we yanavuze ko nta kazi agira umuziki nta amafaranga buvana none sha Bruce Melody agira kazi ko guceza ngaho mbira nawe uba bahanzi mu Rwanda bavuga ngo bafite akazi ngo nabakoze ntabwo wamenya amafaranga yinjiza kuko ntago afite iduka ngo harava maya ibitaramo biboneka rimwe mu mwaka ni nayo mpamvu Tom Close yabagiye kumukarasa bamukarasa mu baganga ntabwo bamukarasa mu bahanzi mu docteur kuko afite akazi ka buri kwezi urabyumva Bruce Melody rero ati ngiye nta kazi ngira kandi ari igitangaza kuba igitangaza se wowe uri igitangaza nawe igitangaza amajini yatubwiye ati nanjye ndi munyakazi ngende ipundite amajini baramubwiye bati ni munyakazi ati uwo ni Ah atuwo ninde oh, yes. ati munyakazi n'umuzi kandi ugakare wamuzamuye
kuri stage n'iki byo ati ubwo se urumva ari we munyakazi cyangwa munyakazi ni nje ariko nibyo munyakazi namaje ati umunsi wa none nge yabavuza amaji bahita bumva firigo bakumva inkoko urabyumva bakumva amafi yaho ndi munyakazi akora iki umuziki ara bavuraga ngo tugore ngo twishimishe ariko avuga se ariko ambwira niko yanyibwiri off camera uje turi kuri camera Ah, na mafaranga ava muri studio amaji yabikwe ntabikwe mu muziki. Yabikwe mu muziki byo byose avuga. Asha. Ubusubu yatanze ba mavenge. Oya. Nane sani bariho ni bacuranga mu bukwe mu kabari. Bari bagira kazi. Bahora na kazi muri weekend wa bari buki. Usanga bakubwira ati jewe kwa kane nkora ahana. Kwa gatanu nkora. Kwa gatatu nkora. Kuki mwe nchura. Ari ibintu bizwi horeri hari. Ibimanitse. Abangaba buri akazi ka Bruce Melody kaboneka. Iyo hari bitaramo avuga ati mutebo cyangwa se horeri yaje kuniteye mu wenda muri Amerika ngiye kujyogeye kubita gutyo zino cyo twa yarangira agaruka buri ari muri shomaje abaje kujya amafaranga aho ariko nta kazi abafite yego sibyo zo niyo mpamvu rebyo nabwiraga bya na Diane baramutse bagiye mu rukiko bikarangira yashoma ahubwo Diane afite umuvuno wo kubango ninzajya amenya ko afite igitaramo agiye kubona ifungo kuri iryo fungo mvite pro santa ese muvu turebe impande zose dukomuruke dukomere ingasire bundi Diane ko ari muzima kucya takora ngatunga umwana yabyaye kwemeye kumubyara kucya takora ngamuntu yabyaye wenyine erega umwana ni nshingano z'ababyeyi bombi n'eso abana bose bari ku isi barezwe n'ababyeyi bombi abana bose bari success wagira ngo se bo niyo mahitamo burya nabo bamahitamo bakarezwe n'ababyeyi bombi none se ahubwo umwana ko atari Diane umufite akabarerwa na Karini Jawa yaramwadobose kuki Diane ahora ashaka ibyo by'indezo abagira ngo umwana nyina abone ibyisumbuye kurutaho kandi atari wumurera wadobuta umuntu ariko gute kandi atari imfubyi kandi cyo none se kari mu biganza kandi akaba yiga neza umuntu yadobuta undi ku buryo burofisho yego hari ibisabwa ngo ni ibiki ni ibiki mwiranga mimerero uragenda ukajya kwarigisha ku mwana kandi bakanabikwemerera kugira umwana bari uwawe nubundi yaramwadobose nuwe ibyo byose umwana kari uwawe kandi kwa ibyo byose kandi kwadobuta umwana ufite se na nyina ubwo bisaba ko babanza kumwandukura kuri se kandi se ataramwiyandikishijeho yanditse kuri nyina yaramufashe baramwa ntagamurera arakinizo zo kwirera cyangwa nizo kurera ndi kuko ntago ari kumurera ari Kampala umwana ari kugamiza imizi yamaze atwita aramezi yamaze yonsa izo maze amarira bagabo mwaragowe ntabwo ushobora kutabyara ari tayari none se wabanje ugashaka ubushobozi kugira ushaka ufite ubushobozi ngiye ubununga ndabufite nabafite umutungo muri jamwe se mugashaka ubutunga duhuza iki imbaraga ntabwo umunwa ago podi urumwe abantu bakora ahantu heza none se ukora ku isi wa rada nyine nawe eka abantu arahemba sibyo shaka abantu ari mu bantu bahemba neza muri uru Rwanda sibyo kuri za pundite ku nyange TV shaka ahangaha urabyumva neza pundi mu byukuri urumva ko amafaranga ufite sibyo ubusambo utatunga undi muntu sugo namutunga ahubwo mbonye umuntu ufite amafaranga twabasha kubaho